Ikaze none kuri YouTube channel yacu aka kandi none tugiye kuganira kunyuma mwatoje mutoze ngo umwana yiyongera ibiro ryari igihe ari mu nda. Ni ikibazo nawe ushobora kuba wibaza se umwana yiyongera ibiro ryari igihe ari mu nda cyangwa igihe umubyeyi amutwite. Se kuva umwana ukimutwite ibiro bigenda byiyongera? Yego nibyo koko bigenda byiyongera, ariko hari igihembwe cy'ingenzi ibiro byiyongera kurenza ibindi bihembwe. Ari no mpamvu muri icyo gihembwe wakabaye wongera imirire yawe kugira ngo bityo bisobe kuzagufasha kuba wabyara umwana ufite ibiro bishyitse cyangwa se bihagije. Muri kumwe na Dr. Gasango Patrick, ndakomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo video zitandukanye tuzakomeza kujya tubashyiraho mujye muzibona ku gihe, ariko ushobora no kutwandikira cyangwa se ukatubaza. Mu by'ukuri rero mu gihembwe cya gatatu, ubwo ni uvuga ngo ni third trimester of pregnancy, aricyo gihembwe cya gatatu, usanga gitandukanye n'ibindi bihembwe. Nicyo gihembwe cya nyuma, ubwo ni ukuva indigize ibyumweru 28 kugeza umwana avutse, ubwo akenshi wari kugeza ku byumweru 40 cyangwa 41. Iki gihembwe rero ni ingenzi kuko niho umwana akura mu kwiyongera ibiro, ndetse amaso nayo agafunguka agatangira kureba, ndetse n'icyo gihe umwana yitegura kuvuka nyine birumvikana. Ku cyumweru cya 28 usanga umwana ahagera nibuze afite nk'ikiro kimwe cyangwa se amagarama igihumbi, ariko ugasanga umwana avutse afite ibiro 3, ibiro 400 gutya. Bivuze ko muri kino gihembwe niho umwana ni igihembwe kigizwe n'ibyumweru birumvikana 11 cyangwa se 12. Aha rero niho umwana yongera cyane muri iki gihembwe, kuko uzasanga ku byumweru 28 umwana atangira gufungura amaso, ibiro byumvikana bigeze kuri kiro kimwe. Usanga ku byumweru 29 umwana azakomeza akura ndetse yirambura agira na ya muzamuvoma ajya agira mu nda. Ku byumweru 30 uzasanga ariho umusatsi w'umwana ukura, atangira kumera umusatsi ugakura. Ikigero ku byumweru 30 uzasanga umwana abafite nibura ikiro kimwe n'amagarama 300, urumva ko ibiro byatangiye kwiyongera cyane. Yamaso bibikana yarebye uko twabibonye, amaraso y'umwana yatangiye kwikora ku byumweru 30, ku byumweru 31 umwana nuzasanga noneho ibice byose by'umwana bizaba bimaze kwikora, noneho yatangiye kwitegura kuvuga. Aha rero niho umwana azatanya kwiyongera mu biro, nicyo kintu cyaba gisigaye kugira ngo azavuke afite ibiro bishyitse. Ku byumweru 32 umwana atangira guhumeka rwose neza nta kibazo. Ndetse uzasanga hano umwana ashobora kugira ikiro kimwe 700 twicanye ko hano naho aba akiyongera mu biro cyane, kuko turi mu gihembwe cya gatatu. Ku byumweru 33 umwana azakomeza gukura, amaso azakomeza kubona neza cyane birenzeho, ndetse n'amagufa atangira gukomera, amagufa y'umugongo n'umutwe akure cyane. Noneho ku byumweru 34 niho uzasanga umwana, hano bavuga ko umwana ariho inzara zikura. Iki gihe uzasanga ibiro bye bizaba byariyongeye cyane, azaba ageze ashobora kugeza ku kiro kimwe n'amagarama 100. Bivuze ko kwa kundi ujya kwa muganga ukanyura muri ekogarafi, aha muganga akubwira ibiro rwose agahita anakwereka ko bijyanye n'uko cyangwa se umwana akura neza cyangwa se akaba yaragwingiriye mu nda. Aha rwose arabikwereka kuri ekogarafi. Ku byumweru 35 uruhu rw'umwana ruzoroha, ukora n'ubwo ruba smooth. Ku byumweru 36 umwana azamira amniotic sac cyangwa se ya cya kindi abarimo birumvikana, akiri mu nda birumvikana. Ku byumweru 37 umwana ni ahangaha rwose, nimba azavuka neza polisi aba arimo niyo agumana. Aha niho uzasanga umutwe akenshi wagiye hasi, nyine yacuramye, kubera ko abana benshi n'ubundi bavuka umutwe uri hasi majorite, n'ubwo hari igihe bitagenda neza ugasanga umwana yitambitse cyangwa se yicaye. Ku byumweru 38 birumvikana za indwara z'amano nizo zizakura, twe twonye ko ruguru hakurindwa inzara z'intoki, noneho ku byumweru 38 azakura inzara z'amano.
aho umwana ashobora kuzaba agejeje ku biro 2900 2900 umva ko azaba yakuze rwose bihagije no ku 39 umwana agatuza ke kazamera neza nk'aho ku mwana wavutse kabyimbe nyine birumvikana gakore neza aha ni uzasanga na testicles ubu nama bya naho abari bizabyiformye neza ndetse n'ahabye ibinure mu mubiri w'umwana hano bizikora no ku byumweru 40 probably ku byumweru 40 itariki yawe yo kuvuka izabyeze kwera ku byumweru 38 ngo site cyo kuvuka iba yageze aho umwana ashobora zafite nk'iro 3400 cyakuzamura gusa nyine hano ntago tuvuga 3400 hari abashobora kubirenza rero icyo usabwa muri bino byumweru mu gihembwe cya gatatu ugomba kurya proteine nyinshi we mugore utwite ukihata imbuto ndetse ukarya ibintu birimo calcium ibikomoka ku mata za yawurutse za zirimo calcium ihagije ni umunyungugu birumvikana n'imbuto za zirimo imyunyungugu ihagije iyo calcium izafata amagufa y'umwana gukomera iyo myunyungugu nayo ni ingenzi ku buzima bw'umwana azakura mu mbuto zigiye zitandukanye ariko by'umwihariko izo proteine zizafasha mu kwikora cyangwa mu gukomeza umwana yiyongera ibiro kugira ngo azabashe kuvukana ibiro bishyitse rero igihembwe cya gatatu ni icy'ingenzi ariko icy'ingenzi kibamo cyane ni ukwiyongera ibiro k'umwana murakoze rero cyane mwe kuri Dr. Gasango Patrick ikaze none kuri YouTube channel yacu aka kandi none tugiye kuganira ku nyungu mwatoje mutubaze ngo umwana yiyongera ibiro ryari igihe ari mu nda ni ikibazo nawe ushobora kuba wibaza se umwana yiyongera ibiro ryari